muraho neza ni intorerexi ibi ni birestive ikiganiro nibimenye nawe bimenye bimenye nawe turacyakomeje urugendo kwiga tukamenya tugasoma tugasesengura tukabaha imyambarire murayizi twese turambara imyambarire ni iki kwambara ni iki sobanukirwa n'ikintu bita kwambara kwambara ni ugufata ikintu icyo ari cyo cyose ukakavaringa ikindi iyo umuntu afashe umwambaro akawushyira akikavaringa inyuma ku mubiri tuvuga ko yambaye nibyo wabyumvishe neza ikintu cyakavarinze ikindi cyitwa imyambarire niho tuvuga ngo twambaye wowe wari ubizi iyo wafashe ingofero ugakavurira umutwe uvuga ko wambaye ingofero uvuga ko wambaye mu isi dufite imyambarire n'imyemerere itandukanye akenshi ibihugu twambara bitandukanye ibyo murabizi ntitubitindaho ntitubigarukaho nubwo umuco wa gikoroni ukomeje kutwota tugize inzira y'iterambere turimo turabizi we are developing countries turi mu bihugu birimo gutera imbere ariko tuterebye neza twakwisanga muri new colonization cyane ku bato nubwo n'abakuze batatanzwe n'uwo mujya uramusanga agashati ni agacaburi ni agacaca karacyacyaguritse ukibaza bikakuyobera bamwe hari aho ushobora kubona ukagira ngo afite ikibazo cyo mu mutwe ni ya niyo colonization turabona Rihanna Beyonce n'ibindi byamamare bya Amerika i Burayi natwe tukambara ziriya nyambaro ni izabo mu babo harashyuha se cyangwa hagakonja babyambara bitewe n'iwabo ni kuki tuzahora tubahanze amaso kubera ko tuzahora twambaye imyambaro yabo turebe kure why ni kubera iki bo batambara ibyacu nitwa dusashe imyenda tudushuka hano ni ukwiga tugasesengura abato abakuru turebe hamwe turebe ikizima akapantaro ukaguze ari gashya wenda baka nyiri kugakora hari amafaranga afite save hari uburyo akeneye gusagura urakagiye uragaciye urakakataguye ukageza akadeyi nimba warashakaga icyo koga ushobora kugenda ugafata igifuka ukagikata neza wakoga si ngombwa gukoresha imyenda yawe wiguriye wiguze n'amafaranga menshi nkeka ko bibe ngombwa ngo avemo n'akadeyi woga ntago ugakoma n'imbyiro ntabwo umwenda akeneye koga tubyumve neza ntitubigarukaho kwari kugira ngo tugabanye icyo ni cyiza wabyumvishe wabimenye nize ko wabimenye neza turakomeza turacyavuga ku myambarire imyambarire rimwe na rimwe uyambaye bamufata nk'umukire nibyo si byo wabibona ute kurikira usobanurire umenye imyambarire imyambarire ni imigenzo buri muntu yambara bitewe n'uko abyumva abantu bakomeje kwibaza ngo imyambarire ni igaragaza umukino mukeneye ntaho bihuriye habe na mba biterwa n'imigirire imyumvirire n'imitekerereze ya buri umwe hari umuntu ushobora gukora agakora imyaka itatu gahunda ni ukwambara icyangwe bambone ngaragare no kurya jya bibaze buri muntu bajya bavuga ngo agira icyo kurya bwenge bye nibyo murababona se tubite amasongi tubite iki akaba ashobora kugura bibi ko kuguza bibiri yaguze ikote rya 50 ejo akakuguza icyabiri yaguze inkweto 50 amadeni mu myambarire
akabisazana bagira icyangwe ibyo ntabwo tubitsindaho buri muntu agira ibye agira uko agenda baze kuvuga baze gusesengura imyambarire niy'abakize niy'abagafashe urabikore nta hantu mbihuriye habe na mba abantu benshi imyambarire bayifashe nk'ubwemezi bambane neza bambone uko ntari bumve ko ndi nka muhinde nk'aba entrepreneur runaka sicyo ambara uko ubwenge bugutoza nawe urakubane neza koko ambara uko wumva ubushobozi bumeze reka kuzabegwa uwo gukunda ntabwo azagukundira imyambarire uwo gukundira imyambarire igihe azabona ko nta mafaranga ugira koko azakureka igihe azabona ko uyigura wagujije noneho ibaze ibyo aza gukorera jya ureba kure utekereze kure hari byinshi byo kukugwa muri iyi minsi turacyaguhana na imprimenti ubushomeri cyane cyane abato nitwe twiharaje kwambara ibirenze bitari mu rwego rwacu nibyo mubyumvishe neza nibyo nimba bimenye wabimenye neza twihereje kwambara ibirenze urwego rwacu akenshi umukobwa umuhungu icyo aba agamije ni ukugira ngo agakobwa agahungu agire uko amubona umuhungu umukobwa aba agamije kugeza kureshya cyangwa kugenza iyo myemerere gahunda aba ari ukureshya umuhungu cyangwa umukobwa mugenzi we agafata ubufaranga akabucagagura akabumara byangombwa akaba yasagura ugasanga umutungo urahatikiriye isuku yaba ari iterambere tugenze turebe kure tugire uko tugenza mu bigenzo tureke kwishyunga ingendo yindi iravuna nitubigenderaho tuzagira kure iyihuse ibyari bihumye nidufata ubwo bufaranga tukagira ibintu tubishoramo tuzagira kure gahunda ni ukwiga rubyiruko murabyumva cyangwa se mubyumva nyumva neza icyangwe imyambarire kwambara neza ntabwo nka runaka ushobora kugenda ukajya mu isoko ukagura akagapana keza ukagasatagura uriya myambarire myiza ukupe kuri runaka basi igiti isubyo n'unyuramo kigasatagura uzasigara na pese turushanti y'imyambarire n'induba baziciye ntibyashoboka ko bongera gukuramo indi myenda mizima n'induba uzashyiraho indi kose mu kuyitwara induba utarayambara weguza yawe ni byiza kuba wenda wawe ufite amafaranga ibaze we ni nyakabyizi no kunywa icyayi wayibuze ujye muri uyu mugenzi we gira uko ugenda genza agenda genda gake byose uzabigeraho n'iby'abandi niba ushaka gutwika buri minsi niko byitwa ujya kumva umuntu ubona agatwika niba ushaka gutwika uzatwika ingendo ndiravuna nabivuze nongeye mbisubiyemo ingendo ndiravuna kandi imyambarire si igaragaza ko ukize cyangwa ukeneye urugero rwiza tunasuza reba waba ukiri aragenda akambara ntabwo aba yihita yiga umuntu afite ibikorwa akora afite amafaranga agomba kubona bizinesi ye akubita n'ikote rye cyangwa ye nta muntu aba ateze amaso akazamwereka ko yambara gutya yambara uko bisanzwe barabubaha abapapa turababona barabubaha hari n'abasore bagiye n'iyo ngendo turabazi tugire imigenzo ijyanye n'ibyumviro byacu tureke kugendera ku by'abandi bizaza kandi tuzabigeraho nibimenye nawe wadukore sabusikarayibu wabikoze cyane murakoze cyane ndabifuriza kugira impagarika n'imigenzo ibi ni Biro TV ndabashimiye.